amateka y'ubwayo ni inkuru yahindura ubuzima bwa benshi. Gusa reka ngaruke ku magambo yavuze mu gice cy'ijambo ryahindura ubuzima n'ubundi. Uyu mugabo yigeze kuvuga ijambo rikomeye ngo ndagukunda itazi igihe yikoreza agataro. Yaravuze ngo nta kintu gitera agahinda nko gukora ikintu washutswe kubera kuri muto, ukazagira igihe uvuga uti iyo mbimenya kandi utakibishubije inyuma. Burya ibyo udafite uyu munsi hari igihe uzabigira, irinde ko wazabitunga utagifite imbaraga zo kubibamo no kunezezwa nabyo. Uyu mugabo yaravuze ngo ijwi nubwo ryaba rivuga ibibi ni rya buri kintu rikwigisha. Yaranavuze ngo umuntu wese ukiriho ntarirarenga. Aranavuga ngo ibyago bikomeye umuntu atitera no kubyarwa n'umugizi wa nabi, byanze bikunze bigukururira akaga. Yaravuze ngo iyo inzira isibwe abari inyuma barayoba, nta muntu wamenya aho iyo nzira yabigana mu gihe yasibwe. Niyo mpamvu turi inzira y'inzozi z'abakurambere bacu, natwe tugomba kubera inzira nzima abadukomokaho. Yigeze kuvuga ngo ubwato bugira umutekano iyo buri ku nkombe, ariko ntabwo ari cyo bwaremewe. Burya n'umuntu ashobora kugira umutekano iyo nta kintu ari gukora, ariko ntabwo ari cyo yaremewe. Yigeze kuvuga ijambo ryavuzwe n'ubundi na diplomate ngo ihene irishiriza ku burebure bw'umugozi wayo. Burya inzozi wihaye niba ari ukubona ibihumbi 100 ntushobora kuyarenza, kubera ko aho ngaho uyashakira ni ahatarengeje ibihumbi 100. Ayo ni amagambo yavuzwe na Bamporiki. Burya inzozi kuzirota ni ubuntu, ariko kuzigeraho ni urugendo. Yaravuze kandi ngo umurinzi w'inzozi ni nyirazo. Iyo utazirinze nawe azikurindira. Buri wese ararota kandi akazi kabyukwe. Rinda inzozi zawe, kubera ko nutazirinda nta muntu uzazikurindira. Bamporiki yaravuze ngo umutima ukomeretse nubwo wabwira uguti turaguhaye wumva turakunyaze. Yaranavuze ngo ntugaterwe ikibazo nuko abantu bakubona, ujye uterwa ikibazo nuko wowe wibona. Wowe wibona gute? Yavuze irindi jambo rikomeye ngo unyereye azamuka agwa iyo yarari, agwa hahandi yaturukaga. Ariko umuntu unyereye amanuka nta rugendo aba yishe. Iyo unyereye umanuka ugwa iyo wajyaga. Yaravuze ngo ikintu umuntu akora nihagira umuntu umubaza impamvu agikora, nuko nta bwenge buba burimo. Yaravuze ngo ibintu byose wifuza kuba byo hari abandi bantu bari byo. Icyo wakora iyo wifuza kuba icyo undi muntu ari cyo, ni ukumuha amasengesho atuma ibyo ari byo abikora neza, kuko umunsi umwe ushobora kuzamusimbura. Iyo yabikoze neza ntabwo bikuvuna. Ikibabaje abantu bo bagira umudayimono batera kumva ko umuntu uri mu mwanya w'inzozi ze adakwiriye kuba ahari. Yaravuze ngo uko utsinda ikigeragezo cya none biguha igishoro cy'uko uzabaho ejo. Iyo ikigeragezo cy'uyu munsi kigutsinze, ejo ushaka ntabwo uhagera. Yaravuze ngo iyo uteye imbere mu kinyoma uba ubonye urubuga rwo kubeshyeramo. Urugero, iyo umuntu yibiraga mu cyumba kimwe agahabwa gucunga ibyumba 8, aba ahawe amahirwe yo gukomeza kwibira mu byumba 8. Yaravuze ngo iminsi y'inzara imarwa no kuburara. Iyi minsi y'inzara imazwe no kurya uhita ukora amakosa. Niba Imana yarakwandikiye iminsi yo kuburara ugakoresha imbaraga zose kugira ngo ushake icyo kurya, bizarangira ukoze amakosa. Yaranavuze ngo umuntu wima ibihumbi 10 uyu munsi, mu myaka 5 iri imbere numuha ibihumbi 100 azibagirwa ko wigeze kumwima. Iyo myaka nigera atakigusaba azaba yarihaye, nta kibazo kizaba kirimo. Ariko umuntu wahaye ibihumbi 100 muri 2015, uyu munsi akaba ari kwaka ibihumbi 10 ukabimwima, ntabwo azibuka ko wigeze kumuha ibihumbi 100 muri 2015. Rimwe na rimwe bisaba gufunga udutiyo nyine turekura amazi makeya kugira ngo amazi abanze yegeranye yiyongera abe menshi.
iyubake ku buryo uzatanga ukibagirwa aho ukura, kandi umuntu uhaye wariyubatse umutima we uzibagirwa ko wigeze kumwima. Aya ni amagambo ya Bamporiki Edouard. Ni nawe wavuze rya jambo nababwiye mu kanya ngo uko wihunza fagitire niko uhunga ubushobozi bwo kuyishyura. Uko uhunga kwishyura fagitire niko uhunga ubushobozi bwo kuyishyura. Wa wundi uhora yishyura Imana imuha ubushobozi bwo kuyishyura. Buriya uko uhunga inshingano niko uhunga n'umugisha. Kwishyura bitera imbaraga zo gukora kugira ngo uzakomeze wishyure, birumvikana. Yavuze ijambo rikomeye nifuza ko mwasigarana mwese. Yaravuze ngo kuba turiho ni ikimenyetso nashidikanyaho ko dufite abantu dukomokaho. Aranavuga ngo kuba hari igihe tutari turiho ni ikindi kimenyetso nashidikanywaho ko hari igihe tuzaba tutariho. Nagahora gahanze rero. Yaranavuze ngo hari abantu bayobye bakoresha imbaraga zabo zose mu nzira yo kuyoba, ku buryo aho bageze badashobora kubona inzira ibagarura. Inama yaha abo bantu nuko ngo abana babyaye bakwirinda ko bakomeza inzira yo kuyoba, kuko iyo wabyaye umwana ukayoba ukamubyarira mu buyobe, iyo ushaka ko uwo mwana akomeza muri iyo nzira we ntabwo ayoba ahubwo arayobagurika. Bamporiki Edouard yaravuze ngo ntawe utungwa n'ibyo yariye, ahubwo umuntu atungwa n'ibyo yahunitse. Ntabwo umuntu atungwa n'ibyo arya, atungwa n'ibyo ahunika. Yaranavuze ngo wanga kujya mu isoko rikanga rikarema. Ntabwo uri kamara kuri iyi si, nutabikora abandi bazabikora, nutabaha abandi bazabaho. Nibyo mbona mbabwira ngo shakisha uburyo ubaho kandi ubeho neza. Isi namuhwe, ubuzima namuhwe, niyo mpamvu buhora bushaka kugushyira hasi. Rero wanga kujya ku isoko rikanga rikarema. Yaravuze ngo iyo ugize ibyago uwawe akagirana ikibazo n'ingoma, ntushobora kumutera inkunga utabanje kugisha inama ingoma, ngo ayo ni amahano. Yaranavuze ngo umuntu utari mu budasa uzamureke ubwo ari mu busa. Hanyuma mu magambo yose yavuze nasoreza kuri aya ngaya. Yigeze gusubiza abantu bajya bibaza ngo ko acinya inkoro. Arababwira ati mujye mwishyira mu mwanya wanjye. Ubundi gucinya inkoro bitwaye iki? Kuki inshinyi yanjye hakababara izanyu? Ndayicinya izabo zikababuza gusinzira. Aravuga ngo ko nukurangara, aho kundangarira shaka nawe ahantu wajya gucinya iyawe. Hanyuma yavuze irindi jambo rikomeye ngo urugamba rwo kurwanya ufite icyo ageraho rimwe na rimwe ntabwo rutsinda. Uba umeze nko witegereza iby'undi arimo wiyibagije ko igihe cyawe kiri gushira. Yaranavuze ngo nta muntu waremwe noneho ngo habwe igihe cy'umurengera cyo kwita ku byo abandi bari gukora. Buri wese afite igihe cye cyo gukora ibye, ntukarangarire iby'abandi. Yigeze no kuvuga ngo ngira abanzi na ngira abakunzi bava inda imwe, nabo ku musozi umwe. Ntugangayikishwe nuko hari abakwanga, ntawamenya hari n'abagukunda, kubera ko ngira abanzi na ngira abakunzi ni abavandimwe. Uyu mugabo yaravuze ngo mu ruhererekane rwa muntu byagorana kugira ikintu umuntu ageraho kidaciye ku muntu. Burya imari y'umuntu ni abantu. Iyo udahishuriwe ko uwo muntu muri kumwe ari we gisubizo cy'ingorane zawe, kimwe nuko nawe ushobora kuba igisubizo cy'ingorane ze, ushobora kwibeshya ugasanga inzira yawe watangiye kuyishyiramo imitego myinshi. Kubera ko ushobora kureba umuntu uyu munsi udafite ubushobozi bwo kuzamubona ejo, ukaba wamucira urubanza rurangira none, kandi ejo ubuzima buzakomeza. Ukazasanga ejo yaragafashe, wifuje kumugeraho kandi wariteze imitego kuri we. Niyo mpamvu mu bantu bose harimo abantu bose, ntukagira umuntu umucira urubanza. Yaravuze ngo urugendo utigeze ukora mu bitekerezo bizakugora kurukora mu bikorwa. Rota ibintu binini, iyo ufite inzozi wirinda kuzigambanira. Yaranavuze ngo ujye uharanira ibintu ushaka kugeraho aho kubirwanira. Burya ntukarwanira ibyo ushaka,
haranira ibyo ushaka kugeraho. Abenshi iyo barwaniye ibintu bashaka birangira bapfuye batabigezeho, ariko iyo ubiharaniye ubigeraho kandi ukabigeraho ku neza. Iryo ni ijambo rikomeye ryavuzwe na Bamporiki. Yaranavuze ngo ikibaye cyose nubwo kigutunguye kikakubabaza, gikuremo isomo. Iryo somo uvanyemo niryo riguha gukomera kugira ngo ejo hataguhitana. Yavuze irindi jambo rikomeye ari naryo nasoreza hayo uyu munsi. Yaravuze ngo ubuzima ni intambara, rimwe na rimwe idafite abasirikari bazwi. Utamenya ngo bararasa baturutse hehe. Nawe ubwawe hari igihe wirasa utabizi, ugasanga icyo wikoze uzi ko ari cyiza kikuviriyemo ingorane. Niyo mpamvu mu buzima ntawamenya. Uyu munsi ushobora kuba wishimiye yuko wenda wakoze ikintu runaka, ariko icyo kintu wakoze ari umutego uzakurangiza ku munsi w'ejo. Uyu munsi ushobora kuba ubabaye kubera ko hari ikintu runaka wakagombye gukora utakoze, ariko Imana yabinyujije mu zindi nzira kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze, imitego ive mu nzira. Mu buzima ntawamenya, byose biba biri mu bushake bw'Imana.